Umwari, oya wirira. Wa gicucu wagereka guhubuka rati narakwiyamye, nkwiyamye iryo hubuka ryawe. Kuki ukora ibintu tutabanje kuvuganaho? Uyobewe ko ari jye mujyanama wawe mukuru? Uririzwa se, wirizwa ibiki? Nanakuvubura jyewe, nta soni. Urashaka kunkoraho wowe? Uramara kwica umwari, bamufate bamusuzume basange yishwe n'uburozi. Uriya mukobwa azakuvamo, namara kukuvamo bagufate bakujyane mu munyururu, bagufunge ngo uhombe ubure, uzaba warishe ubuntu washyano. Waretse umwari, waretse umwari, ko ibyo nzamukorera uzabibonesha amaso yawe abiri. Ibintu nzakorera umwari birenze ibyo ngibyo ushaka gukora bya cyana wanjije. Ese mama, niba narinzanye agatekerezo nanjye nk'umuntu mukuru ngo bose bapfe neza, nari nkoze amakosa. Yewe, kuba umwana ari hano atwite inda yashabanye birambangamira. Ariko ubundi nkongera ati nkubaze kandi usubize: iyo ndimo kuganira nawe, amatwi yawe arimo ibiti byinjirira ahangaha bigasohokera ahangaha? Yaba wari uzi ibintu mwarankoreye imbere ya Birasa, umwari aransuzuguye, domina asanga ndi gasiya nyankaragata umwanda. Akoze iki se mama? Ngeze gutya ngira agatekerezo, ndavuga nti reka nicishe bugufi nsabe Birasa imbabazi z'ibintu byose twamukuriye, nemere mbe umunyamafuti, nsaba imbabazi baduha agahenge tube twigumiye aha, sibyo? Birasa umwaranca ndeba nk'ikimbwa, azagira gutya ngo arankuba umwari. Mama, umwari aragukubye? Ibyo nta kintu byari bintwaye, kuko biriya ubundi iyo ushaka kwica igiheri, urya igiheri ntabwo wakica ngo gihite gipfa. Ugishyuhiriza amazi, ugashyiramo umunyu, ukayamena mu gitanda ntibipfe, warangiza ugatera umuti, warangiza ukakica buhoro buhoro n'amagi yacyo agapfa. Birasa ati: "Rega warampemukiye, data yarambwiye ngo mbarinde, ndabarinda, mumbera abanyamafuti murampemukira. Ni rwose mwana wanjye, nasanze amahitamo yawe rwose ntagomba kuyabangamira, ntinatekereje nisubiyeho, mbese mba umwana mwiza." Arangije arambwira ngo imbabazi zisaba umwari, ujye ntacyo muntwaye. Ntabwo bishoboka. Imbabazi zisaba umwari, maze gahubuka nk'iyagatera karaza kashikaho: "Njyewe ntabwo nababarira uyu mugore, uyu domina kakuze w'umurozi." Aranyubatse none urimo uririzwa, urumva ubabaye kundusha. Njye niyo mpamvu nyine nari nzanye agatekerezo ngo bose bapfe mama, babashyingure birangire, ubundi twisigarire mu mahoro. Ugende ubwo urumva uzabica ugasigara udamaraye, cyangwa bazakujyana muri gereza nanjye no nkuhombe, cyangwa se nanjye batujyanane. Ariko wajya utekereza kure, wajya utekereza kure, ibi bintu ukabimparira, ko ibi bintu birimo kumbangamira mva. Njyewe ndi umwana wa hano. Habura umwana, kuko narangije kubyumva ko utazi no guhamagara ababyeyi bawe. Mva tutarwana. Si ubundi warize? Tutarwana. Yewe. Umva. Ariyo wenda wakwitundira. Ninjye wagukubita. Ntagitangaza ye koko. Koko nyine. Tuzugurwe n'aho mvuye, tuzugurwe n'abo ntazi hano. Hano isoni. Wowe uri iki ku buryo wumva wamfata ukankubita, wandenza amavi kandi nkusumba? Nagukubita. Uramenye da. Hano isoni. Komeza ujye hasi yanjye, kuko nuvuga ndagukubita umutwe. Soni ugira wowe? Uramvuga ufata. Umva rero nkubwira, hano nta kazi gahari rero, kuko ninjye hano ninjye mukozi. Oh. Njye ntabwo nakemera kunkura ku buryo kuzi ko uri umusazi. Koko. Burya. Ngiye guteka, nzi koza ijambo, yego ye. Oh. Urabona akazi wowe waze ko ari wowe ushaka kunyirukanisha? Bashobora kuba barya indyo zituzuye. Zuzuye ahubwo. Kuko n'uziteka ntiyuzuye. Nambaza cano, genda sohoka. Kamubaza akabazo gato: waba uteka uhagaze kuki? Nteka mpagaze hano hasi. Ukagerayo se? Ndahagera nyine. Tekera kuki se ubwo? Ku izina yacu ni ngufi. Oh, bakoresheje ayawe, urumva ko byaramuhenze. Byaramuhenze nyine, cano rero. Yewe, niba uri umukozi ntacyo wambwira, nta rwo wankoraho. Sha umva, ntabwo nkuzi, ntabwo nkuzi. Uramenye de, ikindi kurasa nyine uramfata wowe, urumva ufite imbaraga zo kumfata? Ndagukubita uruki bitumenya ko njyewe nta mikino ngira. Mamu. Mabuje biki? Arimo cyangwa ntawe urimo? Ijambo rimwe kandi. Ntawe urimo. Irya kabiri Ntawe urimo. Arimo. Ntawe Uri urimo. guhamagara ndi? Ndi guhamagara mabuja. Ari he nyine? Yagiye. Araza ryari? Icyo nkubaza. Soni ugira. Hey. Nawe ngomba kumusanga aho ngaho. Kagira ibyo tuganira. Dore ko nawe mbona duhuje rero. Uzi impamvu nemeye guca bugufi ngasaba Birasa imbabazi, akanegera gusaba umwari imbabazi nkumva birakwiye. Ubundi umwanzi wawe iyo ushaka kongera kumwegereza uremera ukemera amakosa yose wakoze utabikuye ku mutima, icy'imbere ni wowe ukizi, akongera akakugirira icyizere ukamwigarurira, warangiza ukamukoresha icyo washaka gukora. Urumva mama, ibintu wakoze ntabwo ari byo. Guca bugufi Watinyutse wowe mama wa Latifa, upfukama imbere y'umwari na Birasa, usaba imbabazi, uratakamba, urarira imbere y'iriya nkozi y'ibibi ngo ni umwari. Rata icyo nshaka ndakizi, ntabwo ndi Wisuzuguje. nkawe uhubuka. Mama, ni ukuri Urafata- wisuzuguje. Urafata kirere ukajya kumutumaho umwari ibintu byo kumwica, urizi uko yaza akagushinja mu buyobozi neza neza bakagutwara utanaburanye. Mama, njyewe rwose aho kugira ngo mbasabe imbabazi rwose ndi nkawe narekabaye natekereje nk'uko njye natekereje, urabyumva, tukabica bakavaho kugira ngo wowe upfukamire Birasa, umwana wonkeje, umwana wahetse, umwana washyize ku bibero byawe, umwonsi utari nyina, none ngo wapfukamye umwana araza. Mama, ntabwo bishoboka. Nkubwire Rati, Birasa nsuzuguye ntacyo, Birasa nsuzuguye ntacyo. Naho umwari njyewe wamworoye jya utaramwishe akiri uruhinja, nkemera nkamurera, nkamushyira ku ibere ryanjye, nkamuheka, akarwara nkamuvuza. Birasa ni njyewe wamwisuzuguje. Umwari Niko gasuzuguro nyine. Mukoze ku ndara amubita ati vaho wa murozi. Ariko ubundi gusaba umwari imbabazi niko gahinda ngize. Sibyo mvuga. Niyo makosa nkoze. Sibyo mvuga. Gusaba umwari imbabazi. Birasa waramworoheye, none atangiye kugusuzuguza umwari. Urabyumva? Umukobwa waje atazi ngo bambara bati, inkweto bazikandagiramo bati, tuza mwana wawe, toilette bayicaraho bati, none ngo umusabye imbabazi. Tuza ariko ngewe uko bwira domina bugacya niko ibitekerezo byanjye bigenda bivuka bikura bikura byiyurura kuri uyu mwari. Sinakubwiye ibyo nakoze indaya, ntubizi? Ndabizi. Sinyikozeho ntiyaranciye intoki. Nzamubabaza kurusha uko nababaje Birasa. Uretse bimparije, reka umuganga wageze. Umwana ese kandi kwisi urakara koko? Sheri, nizere ko ibyo ndi kukubwira byumvikana. Njye maze kurambirwa. Ariko ntabwo twe dukwiye gufata uwo mwanzuro. Ahubwo se ni ukubera icyo utawufata? Kuki umuntu w'umugabo abantu bamuzonga baba mu rugo rwe ntafate umwanzuro? Abagore twararenganye, buri munsi turavuga ngo tuvuga nabi ngo abagore ntabwo bakunda ngo famiye z'abagabo. Ubwo weho ubaye njyewe wakunda Latifa na mama we? Sheri, mba mubwize ukuri, ndagukunda ndakubaha, ariko kuri iyi nshuro ukwiye kunyumva. Latifa na mama we simba ashaka, amaze kubarambirwa, narabahaze bishoboka, nibaduha amahoro tubane neza. Kandi ubwo nabivuze. Reka mubwira umwana, buriya iyo ushaka kugira ngo umwanzi wawe umubabaze uramwiyegereza, ntabwo umuhunga. Njye narabahaze rero, igihe nabiyegereje kirahagije, kiranarangiye, noneho maze kubahaga. Sheri, niba unyubaha bankura imbere pe, maze kubahaga. Erega umwana, ibibazo byose biri muri uru rugo mbibona. Ese ubundi barakuroze? Reka nkubaze, barakuroze pe, kuko ntabwo wambwira ukuntu birirwa batuzunguza bagukorera ibintu nk'ibi byose wirirwa ubona, ngo urenze ukomeze ubavugire wumve ko bakwiye kuguma muri uru rugo. Kuki udashaka ko twaba mu mahoro nge nawe bakatuvira mu buzima? Niba wumva baranakuroze mbwira njye kukuvuza. Ariko mwa, ibi bintu nabikubwiye, chérie, ibi bintu nabikubwiye rwose. Nakubwiye ngo ngiye, papa ajya gupfa yasize ambwiye ko bano bantu ngomba kubitaho. Ajya kubivuga yari azi ubugome bwabo? Ntabyo yari azi. Ntabyo yari azi nyine. Nawe iyo abimenye yari gupfa avuze ngo abo bantu ntibazigere bakuzira mu buzima bwawe, kuko nta muntu urezona mukuru ufite ubwenge wakwifuza ko wabana na ziriya nyamaswa. Kandorera abahungu ibaye ntaravukiye 9, n'umugabo wambyaye ntacyo yari cyo. Igitangaza ye, ugasanga umuntu afite ibintu nk'ibi, maze nk'aho ari iwanjye sha, abwira ati muze mbagurire rimwe. Muraho babuze. Wese uruwoye. Yewe, nanjye sinzi iyo mva aho ngana, aho hashobora kuba hano cyangwa Nyagasani akanyohereza n'ahandi, ariko kuba nashyitse hano da, ndumva mpagumye ntacyo naba nishimye cyane, ko hari n'ibyiza byo kurangarira dukuyemo abo nasanze ku muryango da, kuko si beza habe na gato. Ushobora gushyira tamoro mu magambo uvuga. Icyo ni igiki? Ukavuga make, ukareka na nyir'urugo akavuga, cyane ko ngusanze muri salo yanjye. Nawe nyir'urugo. Mwose n'urwawe. Nta mugabo ugira se? Birakureba. Ubundi nzi ko nyir'urugo aba ari umugabo da, umugore akaba umufasha. Abafashe iki sera, ko numva uwo wigize inararibonye? Ndumva kuvuga n'ibitandeba wa mugani, kavuga ibindeba, bitandeba nzabisanga imbere habuja rero. Winyegera. Ndi kunuka se? Gira hirya. Hirya ndabona akazi se. Kazi se kiki? Kundeba aha ngaha rwose naburiwe pe, iminsi bayiyi mu manzi hose bambaza ngo urinde urashaka iki, nkuko nyine nawe wabimbajije, ntawe icyo mbasubiza ta, ariko rwose umutima wanjye wambwiye ko ngomba kuguma hano, kubera ko rwose hari n'ibyo nashakaga, ni heza. Uwo ni umutima wawe wabikubwiye, ariko se abo wahasanze babikubwiye? Ubundi se wa mugani uri gushaka iki? Ugenzwa n'icyo cyatumye wihakana ukinjira no mu nzu yanjye? Yewe, sinahiyahaye da, harasi haba hafunguye ku gipangu cyanyu, baza bazabamara bajura ntaho bataba, niyo mpamvu naje aha ngaha kugira ngo mbakurindire. Ndasaba akazi k'ubuzamu da. Kiki? K'ubuzamu. K'ubuzamu? Cyane. Uri imbwa se cyangwa usa nkazo? Ariko tugomba kwigisha urukundo, kandi kugira ngo wigishe abantu urukundo no kubana n'abantu mu mahoro, bisaba ko bakubona bakagufatira urugero. Uzi kugira bariya bige ni uko bava mu buzima bwawe bakagenda isi ikabigisha, bakamenya akamaro wari ubafitiye, kuko barya imitsi yawe, ni ukwirirwa bicaye gusa, icyo baguhemba urakibona. Bareke rero isi bigisha bakuvire mu buzima. Mwawambabariye koko. Chérie, nanjye niba unkunda mbabarira. Reka tubigishe. No kuba ndi kuvugira gutya hejuru ari wowe ndi kubwira birambangamiye. Chérie, urabizi ndakubaha, ariko niba nkubaha nawe gerageza unyumve. Ese ndi kuvuga ngo bave hano kuko ari njye nshaka ko baha amahoro gusa, cyangwa ndagira ngo bayaduhe twembi? Ibintu byo kubana na ziriya nyamaswa maze kubirambirwa. Bariya ntabwo ari abantu, bariya bakwiye kuva mu bantu bakajya kuba mu nyamaswa, iyo nazo zirinjiza, zinjiriza igihugu. Barasa abantu. Umwana, ndabizi neza ko wubaha Imana, ndabizi neza yuko Imana uyikunda, ariko se reka byibura nkubaze ikibazo kimwe unsubize. Chérie, Imana idusaba kumenya ubwenge. Yego, ntacyo ibyo ngiye kukubwira ntabwo ndi kubikubwira nk'umuntu udafite ubwenge. Ngenda njya nkubwire ikintu kimwe byibura ugitekerezeho. Ese kubona iyi si yuzuyemo abanyabyaha, Imana iramutse yifuje gukuramo iyi si abanyabyaha bayirimo bakayivamo bakagenda, ese iyi si yasigara mu nde? Kuki se udatekereza yasigaramo abazima? Kuki Imana itabikora rero? Nuko ikeneye yuko abeza bigisha ababi, nk'uko Imana Sheri, yadukunze niba utegereje igatuma tuba muri ino si, abantu beza bakabana n'abantu babi, niko natwe dushobora kubana n'abantu batadukunda muri iyi nzu, kandi igihe kikazagera tukaberera imbuto nziza, tukabahindura rwose. Wotegereje guhindura Domina? Rwose, kandi ndabizi neza ko Kakuze na Imana Latifa. nizera, ndabizi neza ko Imana nizera igihe kimwe, umunsi ntazi, Latifa na Domina bazahinduka. Sheri, wari uzi n'ikindi? Ibizaba nyuma y'aha ngaha uzabajye wifashe. Ukenda kuntuka ngo ndi imbwa rero? Ese ko imbwa nzi ko arizo zirinda urugo? Ariko nzirusha ubukana da. Ni imbwa nyine, imbwa sinyi yakora iki? Nyirusha ubukana. Ubu se reka nkubaze. Ndi intare. Ukuboko kwawe kwafatiwe mujura. Yampaye tangaza ye. Agufashe ntabwo yagucagaguramo kane? Imbaraga se ziba mu maboko cyangwa ziba mu mutwe? Ndazifite rwose. Nta muzamu nshaka rero. Koko? Ko ntabwo nafata imbwa ntunze muri uru rugo ngo ngerekeho iyindi imeze nkawe. Wowe kwanza ntabwo mbona waba uri imbwa, wowe waba uri umusega, kuko imbwa iri ahangaha iratubutse rwose kandi irihagije. Yampaye urayifite rero. Nayitoza da, nayitoza tukarinda urugo, nayitoza rwose. Umva, nsohokera mu rugo. Erega burya jye nabanye n'abazungu, baba bafite za mbwa ziba zifite ibyoya. Nakubwiye ngo vuba, wegere hirya. Yego, ziba zifite ibyoya kandi zifite ubukana. Rero ntugire ikibazo rwose, iyo mbwa yawe ndayitoza pe, yaba inzungu cyangwa inyarwanda. Nakubwiye Turabana. ko nta kazi gahari kandi amagambo make. Ariko databuja, nako mabuja, ko wambwiye kuri nyir'urugo, databuja, ushatse wanyumva, kuko ni wowe nagira rwose. Akazi ko ntagahari, kereka niba hari ikindi wumva ushaka gusaba. Ikindi nasaba rero, kuko nabikubwiye, maze iminsi mbunga ntagira aho mfashije, wampa ifunguro, niyo ryaba ari iry'ejo da, nkarirya nishimye, kandi Imana yaguha umugisha. Gusa urumva iry'ejo ryaba ryatetswe nande kandi ejo hataragera? Ejo ntihabaho, ejo hashize. Ntarirya da. Umva rero nkubwire, ayo mafunguro wakayo turayaguha, ariko iby'akazi ko ukibagirwa. Nakora kamada. Ntabwo ari itegeko. Ndajya he none? Waje naguhamagaye? Ntiwampamagaye, ariko Imana anyoreje hano. Yibwira ikuyobore n'ahandi. Uyu mujyi ntabwo ari hano honyine hari inzu, urumva? Kanze mbikuzanire. Nibyo, murakoze da. Gusa ariko nongera kurara hanze ndapfa, nkuko wabivuze rwose. Uyu mubiri wanjye ntufatika, iyo ukubiswe n'imbeho ndavunagurika. Gusa ko uri kunsohora mu Ntabwo nshaka umwari cyangwa birasaba kubonana igihe waguhamagaye. Ntabwo nshaka ko hagira umuntu wundi ukumenya ko waje aha ngaha. Bite se? Nta mahoro se? Ni amahoro. Urabizi rwose, Mana yanjye. Munsi kuki wanze kutwinjira? Oya, birasa arahari n'umwana arahari, kandi njye naguhamagaye ku giti cyanjye ku bibazo byanjye nifitiye. Ntabwo bazi rero ko uri buze. None se mwana wa, amakuru y'iminsi se? Wabaye igisore, ngo uheruka ukiri muto. Mama wawe sha buriya ari inshuti yanjye, mbese iyo mbonye abana be ndamwibuka cyane, umukobwa we Sisi, mukazana wanjye. Yega Shema, rero reka ne kugutindira batanagusanga aha ngaha. Mbwira ikintu naguhamagariye kandi cy'ingenzi nshaka kumfashamo. Yego. Shema, afite amakuru ko ariwe wateye umwari inda, umugore wa Birasa. Nibyo cyangwa barakubeshyera? Nibyo. Buriya rero njyewe mba nshaka gutohoza ibintu neza kugira ngo mbimenye, kuko narabyumvise ngo inda ni umuhungu witwa Shema, nza guperereza nsanga ari wowe. None se mwana wawe, urarekera umwana wawe n'umugore wawe ahangaha, bimeze bite? Urabatwara cyangwa wabitereyo ushaka kumpangikira umwana, ushaka kumuha umwana atabyaye? Ya mama, mu by'ukuri ntakubeshya, iyi situation ntago yoroshye. Yego. Mperuka no kuvugana na musaza we, heze kuza iwanjye antera amahane ambwira ngo ndi kwangaza mushiki we. Ndamwira ngewe rero ntabwo ari ukumwangaza ukundi, ariko ngewe ndemera kuzamufata ko antwitiye umwana wanjye, nkazamuzana iwanjye nkamurera nyine akaba mu buzima bwiza. Njye rero gahunda nakubwira mufitiye, njye ndamwemera niyemera ko kuza iwanjye azabyarira iwanjye, nta kibazo ngiye namutwara. Rwose Shema, ibyo bintu bishyiremo imbaraga mwana wanjye, sinakwifuriza ibintu bibi rwose. Niba wemera iriya nda, ukaba wemera ko n'umugore wawe wamufata ukamujyana, mbabarira umukuru aha ngaha umutware, kubera ko kuba k'umwari muri uru rugo atwite, ibintu byose byaradurumbanye aha ngaha. Yaba Birasa nawe ubwe aramubangamiye kubera niba ukunda umwari ukaba ukunda umwana wawe atwite, Birasa azamwica kandi azamwicana n'iriya nda, kandi uzaba umuhombye. None se niba wumva ari kumwe na Birasa, urumva bizanyorohera kumuvana hano? Oya, biroroshye, biroroshye. Ahubwo se we azemera kuza ko None numvise se ngo ko abizi yarandarakariye? neza, yarakurakaririrwa yirirwa ahangaha yarigize impyisi, ntawe ukoma, ntawe ucira, ntawe ukorora. Natwe mu by'ukuri aratubangamiye, aratubangamiye pe. Kandi rwose mwana wanjye, ntabwo nakwifuriza ibintu bibi. Ese mama, tuvuge ibintu dusubire ibindi. Buriya umukobwa wawe Latifa aratwite koko? Matibori, Matibori, karamizwa inkoni, ngwino hano. Abundi Matibori, reka nkubaze, nzakubwire kangahe kugira ngo wumve byibura ujye wubahiriza ibyo mba nakubwiye? Rimwe ryonyine. Ninde wahaye karibu kariya gahungu kananutse nk'umusigati nsanze muri Si salo? Uriya musigati rero nanjye kansuzuguye, kari agasigati kari hariya muri salo. Si ubundi kinjiye gute se mama? Kuki wakemereye kwinjira? Njye wakwinjije cyane wowe? Nyine njye kansunitse gashyiraho imbaraga nyine, natewe ko naremanwe n'umutima mwiza, bateka nkareke. Mbese reka nkubaze, Eh, mba nagusize ku rugo eh. ururinze cyangwa rwo rukurinze? Njye nari ndurinze. Oya, rwo rwari rukurinze, kuko ubaye atari rwo rwari rukurinze, ntabwo umuntu aba yagusunitse ngo aguceho yihe karibu no muri salo yicare mu ntebe. Oya, ikibazo uriya musigati yavugaga ko agushaka. Uzi n'ibindi? Eh. Ngiye kuzajya nsiga mfunze inzu Ego mana, hoya pe. usigare inyuma y'ingufuri. Oya, ni ukuri kw'Imana, njye erega nta Kuko urugo rwanjye yavuga ko rusigaye agushaka ngo wararugize muziranye, akajagari. yavuga ko muziranye, yambwiye ngo rwose ngo mumaze mufitanye gahunda, ntatakose ubu ngubu ko mabuja atari yabimbwiye, abana bateye kugira ngo utanyirukana, ega nca no kumuheza inyuma ukanyirukana nabwo. Ibyo byose se byabaye amafuti? Ibintu byose nkora ko ari amafuti kuri wowe? Eh. Ngaho mbwira nka bibiri by'uba wakoze ubona ari byiza, nkaza kubihindura amafuti. Nko kuba namukinguriye kandi nta kibazo ari umuntu. Wapfa utyo ufite ibiryo? Birimo hariya, ibyo nari ngiye kurya ni ibyawe, bya bindi biba bibaze. Muri iyo Ni mibare. ibirayi 7 byawe, ibirayi 9 byanjye, ibirayi 5 bya bosi, hamwe n'ibishyimbo. Ubwo ibishyimbo wenda ni nka 30, 30, udushyimbo 30, 30, 30, utwanjye wenda ni nka 70 hamwe Ese reka n'utwawe. nkubaze, ko numva iwawe wiha amagarama menshi, ni wowe uba wabihashye? Ni uko ari njye ukora cyane. Ni wowe uzi uko bihaha. Oya. Ngaho kuri ibyo ngibyo 30 na 70, ugabanyamo kabiri ushyira undi mwana. Inde? Uriya mushyitsi wahaye karibu. Gira vuba se. Inde se ushaka kuduha ibiryo mama? Uriya wahaye karibu, uwo nsanze muri salo. Umusigati se? Uwo. Umusigati kuko mva namuha ibiryo. Ubimwibase ushingiye kuki? Mabu yansuzuguye pe, nuko wenda utari uhari ngo Se kuki ubirebe. ukunda icyubahiro? Nuko ngikwiye mabuja. Yansuzuguye, nta nubwo rero nzabyibagirwa ukuntu yansuzuguye. Ati nkubaze. Yego. Njye nawe nyir'urugo ninde? Ni wowe. Nyir'urugo avuze ngo iki se? Aravuze ngo nintange ibiryo ariko njye ninjye wabitetse. Oya, ndabizi ko Latifa rwose mwanakundanye, yaranagukunda, yaranabimbwiye. Ariko rero kubera ko nshaka koroshya ibibazo biri aha ngaha by'umwari na Birasa n'umwana wawe, rwose Latifa we ndabizi agira amahane pe. Nubwo ngubwo nawe wamudurumbanya ngo yagiye kumuryamanira n'umugabo, mbese umwari wawe ntabwo atuje pe. Latifa ntazakubeshye, ntako ntamugize mama. Latifa Ntako ntamugize, byageze aho mva no muri ya nzu y'iwanyu kubera induru yanteragaho. Yewe umukobwa wanjye ni umunyamafuti pe, ndabizi. Yemwe n'iyo nda yawe umbaza ngo aratwite, yari ayitwite koko. Ariko kubera ukuntu yakurakariye ngo waryamanye n'umwari, yaba umwari muri iyi nzu nta mahoro afite, nawe kandi Latifa nta yarakurakariye ngo yakubwiye ko agutwitiye uramwamagana, yaguhaye urukundo urarwanga. None rero oya mama, none se yari atwite inda yanjye se? Ngo yari iyawe. Ngo yari iyawe. Mama akaba yarayikuyemo? Yayikuyemo pe. Yayikuyemo. None se ko mbona usa nkaho uri kubishyigikira? Urumva gukuramo inda Reka rero nkubwire, ni nayo mpamvu naguhamagaye mu bintu byatumye. Oya mama, yarampemukiye. Umeze nkaho uri umwana. Yaba yarampemukiye n'uburyo twabanye. Yayikuyemo rero, ndumva ukunda n'abana. Ramira rero niyo umwari umuvana ujyana umugore wawe, ugende umushyire mu rugo rwawe rwose, yaba Birasa agira amahoro, yaba na Latifa agira amahoro, ndetse n'umwari agutwitira afite amahoro. Nanjye ngira amahoro kuko birampangayikishije. Umwari ibyo biragoye kuko hano ari mu rugo rw'umugabo. Ni ibintu tugomba kugenza gahoro. Nanjye ubwanjye bitewe n'ukuntu yandakariye sinzi ko yanyemerera. Reka nkubwire, ariko ujye urwana n'ishyaka rya mushiki wawe. Ubu ntabwo uzi ko Birasa ari umugabo wa Sisi. Aka kanya urabyiyibagije, ari mu rugo rw'umugabo wese nkandi. Byose biroroshye, nta mahoro. Nyine kuba umwari ari muri uru rugo birimo rero biratuma na Sisi mushiki wawe yangara abura umugabo. Ibyo byo ntabwo wabiha agaciro. Fata umwari umuvane hano umujyane, Sisi agaruke mu rugo rwe, twese tugire amahoro. Naho Latifa we, gusa icyo nakwemereye cyo njye ndemera, niyemera kuza iwanjye kuko njye nanjye ngomba kurengera umwana wanjye. Ugomba kubishyiramo imbaraga. Niba Latifa yarakwiciye umwana, ubu n'uwo umwari atwite bibi bibazo. Ufite umukobwa w'umugome, urumva ibyo bintu nyine ngo wari waramwihakanye. Mwihakana sinari bitewe n'ukuntu twabanaga, ntabwo nizeraga ibintu byose ambwira. Bikomeza guta igihe ku byarangiye. Umwana yarapfuye ntazagaruka, Ramira ukiri mu nda. Ibi bintu kandi ukuntu ugomba kubikora. Ariko nawe ndabona bisa nkaho ntacyo bikubwiye kuba yaranyiciye umwana. Ngo ni ubugome ko wamwanze. Nta nubwo yangishije inama ajya kuyikuramo, yaraje arambwira ngo inda ya Shema nayihurutujemo. Urumva? Kuba Latifa ari umunyamafuti ibyo ndabizi, ndamuzi, naramwibyariye. Ariko ibyo niba utamukunda koko nk'uko bivuga, n'undi mukunda ntabwo ari kujya gutera umwari inda. Fata umugore wawe umuvana, kandi ibintu ni wowe ugomba kubigiramo uruhare. Ngwino na Birasa hari umugore gufata umugore wanjye n'umwana wanjye none hasi. Oya, ibyo ni ibintu ugomba gutegura neza. Nyine nawe nakubwiye mu mwanya nzabitegure rwose, mbabarira umwana wanjye unyubahe rwose. Umwari umusore muri uru rugo agende, uramufashije pe. Wahashye? Ariko njye nabitetse mabu. Ubu ngubu none wajyaga wenda umbwira nabi, ariko byibuze uyu munsi reka bari njye ufata umwanzuro, mbabarira pe. Ikintu kuriya kwibuka ni njye uhaha, ni njye ugena abantu barya muri uru rugo, kuko ari n'agakira ari gakire umugabo wanjye twabanye twasezeranye. Ese ukadaha ninde ubikubwira? Ninde ubikubwira? Kandi ugira umunwa. Reba n'amazu yose ari muri iki gipangu yusamo amaso yose, ntarimo abapangayi b'amazu menshi yanjye, ariko yawe abapangayi bose barimo n'abanjye. Niyo mpamvu baba barabakumbaza nawe ukababwira, ariko nzajya ngukubita umunwa. Kandi reka nkubwire Matibo, rimwe si uri kura kiriya cyuma kinini cy'ujya ukatisha inyama, si kinini, nzagishyira mu mbabura nkirekemo nk'iminota 30 kibanze cyaka umuriro, gikuremo ugira gutyo ubona umuriro waka ku cyuma, ukoze ku munwa nk'imbata yari y'amagi, kuko ugira umunwa pe. Ndavuze ngo laisse tomber, ndavuze ngo genda ufate ibiryo. Mabu none reka nkubwize ukuri, ntabyo muha, ntabwo nabimuha pe. Mbabara basi reka umusanye mfate umwanzuro. Fukama fuka noneho musigati niyo nabimuha namuroga. Fukama nyine ufite uburozi. Ako yambwiye nabi. Diane uburozi yari kumpa ni wowe yaburoze. Ntabwo yampamvu ndavuga ngo ngiye mbishoboye namuroga, ntabwo namuroza, ariko reka mbiza. Fukama hano Matibo, garuka hano. Pfukama. Ariko mama. Pfukama. Ndashaka ko guhera uyu munsi umva nkubwire, ndashaka ko guhera uyu munsi ibintu byose uzajya ubivuga ubikora burage utavuga ijwi ryawe mu matwi yanjye nta na kantu na gato naka rikimariye kuzongera kumva rikimariye. Ndarushye mama. Kubita umugere muri ibyo bintuza. Haguruka genda umuzanire ibiryo ntagira vuba. Jya kwabirira iwanyu. Matibo garuka hano. Matibo nkubwe ko ntashaka kumva iki ziba rero. Kabima bantongera ibyo nakoreye ndabizi, ubwo naniconjeye ku buryo ndari kubireka da kakwitwa umugabo, ariko ntabyo ndeka barabeshya. Usha uri kurya ibiryo witonganiramo wabaye wageze hano ute waje kurya ibyo biryo ndibiguhaye? Yewe umugore wo muri uru rugo niwe ubimpaye, ubona we yarangijeho amagambo atari meza. Ubu wageze hano ute se? Jamaye mwambaza ibyo byose wabibaza uri gutama ubwanwa mu biryo byanjye kuki? Igitangaza abantu hano mwese kumuna mutabanara guhera ku wamfunguriye iza kubona sanze nawe uje ubihuhura ushyiramo ubwanwa gusa iyo migisha mukorera yazagerayo ra. Ndashaka kubona mufite amagambo menshi waheye mazima, ariko avugisha ukuri. Imana irakoze, Imana irakoze.